niki twakora kugira ngo ibintu bihinduke? Icambere ni cyakabiri cyagatanzwe tuyo kureba. Icambere rero nukwemera no kwakira uko Imana itubona muri Kristo. Iyo ni etape yo gukizwa. Kwakira, kwemera uko Imana itubona muri Yesu. Nubyumvire ku mundi muntu bigarukiraho, medita kuri biriya bintu. Byinjire muri wowe ibwina, ubigira hishurirwa. Biyo ubuzima muri wowe. Kuko benshi ntabwo turakira uko Imana itubona muri Kristo. Niyo mpamvu byinshi tubikorera kandi twarabihawe. Kuyoborwa n'Umwuka Wera, ya etape ya kabiri ni gupfa ku mubiri. Umuntu yobowe n'Umwuka Wera aba yapfuye ku mubiri. Hari ibintu byinshi mu bintu tuyoboramo kubera ko twanze kupfa. Ariko iyo twemeye ko umubiri upfa, Umwuka Wera aratuyobora bitugora. Cya gatatu, kwifuza kugera ku rwego rushitse rwa Kristo. Gukura mu mwuka. Ukabyifuza muri wowe. Kuri rwego Imana ishaka kutugira. Imana yashizeho intumwa, abahanuzi, abigisha, abavuga butumwa, abashumba ngo kugira ngo batwigishe, badutegure, batwekipe, batugeze ku rugero rushitse rwande Kristo. Ukabyifuza muri wowe. Ibintu byo umuntu arabyo kwifuza yobogaboga muri wowe kuruta ibindi. Hakundi wifuza ngo nangumbiye kujya kanyama, ngumbiye kujya inkoko, ngumbiye gusohokera, warukiye gukumbura nawe ndifuza kugera ku rwego, ndifuza kugera. Kuri yawe wifuza kugera gataye keza uri umukobwa, reka nigengesere njye muri gym, ngori ibingira ibingi tu salade nijoro, ngabanye ibinga, ngabanye amavuta, ngabanye isukari. Iriya regime wishiraho ni si cyifuza so wagize. No mu mwuka nuko urifuza. Iyo maze kwifuza bitangana mu kwifuza icyo ushaka. Noneho ukatangara kwitwara bijyanye na kuri ushaka. Ndasoma ijambo ry'Imana gutya, ndakurikiriza inyigisho za gutya, nditwara muri ubu buryo, ndiyiriza gutya. Iriya discipline nayo mu mwuka irakora kuko nawe uri umwuka wavutse ubwa kabiri. Uwo mwana witwa umwana w'Imana ni umwana uvutse mu mwuka, ni cyaremwe gishakira kura. Iyo rero utakigaburiye kironda kigapfa. Bitangana muri mu kwifuza, ukakifuza buri rwego rwa Kristo.